Muraho, muraho yemwe. Tonje ndagarutse Riziki Chantari. Nanone Imana iracyambwira ngo nimvuge ubutumwa. Hari ubutumwa yampaye ariko ndabanza mbasuze muri iri jambo riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yeremiya ibice 12 ku murongo wa 5. Haragira hati: niba warasiganywe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe, wabasha ute gusiganywa n'amafarashi? Kandi nawe umerewe neza mu gihugu cy'amahoro, Yorodani ni yuzuru zagenza ute? Niba warasiganywe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe, wabasha ute gusiganwa n'amafarashi? Niba barakuvuza ugacika intege, korari yakuvugisha ugacika intege, ukumva ntuzongera kuririmba ukundi, mu budiyakoni aho hose ukagwa, yemwe ko hagiye guteramo amafarashi, uzabigenza ute mu Kristo? Wabuze umwanya wo guterana, agira n'uguhugura ngo rwose bikakurakaza mu myambarire. None ko hagiye kuza amafarashi mu banyamaguru, gukizwa byarakunaniye? Ko haje mu irushanwa ry'amafarashi, ifarashi iriruka ikarusha moto, ntabwo moto yasiganwa n'ifarashi, ntabwo ivatiri yabasha gusiganwa n'ifarashi, aho ni uzakoramo? Nabonye rero kubyerekeranye n'amasiganwa, hari ibintu nitegereje kubyerekeranye n'amarushanwa, buriya hari ibintu abantu bakunda. Nabonye irushanwa ry'amagare, mbona ukuntu abantu bahagarara mu mihanda hejuru, hehe, banejejwe no kubona iryo rushanwa. Nabonye irushanwa ry'umupira w'amaguru, aho hose abantu baba basiganwe, bene data baba bari guhatanira bamwe imidari, ibihembo, ibikombe. Ariko ari ikintu cyankangaje mu kibuga, niba ari ikibuga cy'umupira, abakinnyi ni bari 22, uruhande rumwe ari 11 n'urundi gutyo mu kibuga cy'umupira. Ariko ushobora gusanga ari 22 ababashije kujya gufana abo bakinnyi barenga 50,000. Ababakurikiye hirya no hino ku isi barenga amamiliyari y'abantu, hejuru y'abantu 22 bari kurushanwa. Rero wenda mvuga ku mupira kuko ariwo nakunze no kuvugaho cyane, kuko ngenda nitegereza byinshi niyo ngenda mu nzira, hari igihe mbona ari utuntu nitegereje. Buriya naje gushyira ku munzani sanga umukinnyi n'umufana, ndibaza ngo umukinnyi n'umufana havunikane, sanga umufana niwe uvunika kandi nta gihembo, mbona umufana ateye agahinda. Bene data, niba warasiganywe n'abagenza amaguru bakagusiga unaniwe, washute gusiganwa n'amafarashi? Muri iryo rushanwa rero abafana nibo bavunika. Icyambere, inshuro nyinshi yinjira niba ari mu mastadi yishyuye kandi umukinnyi ntago ari bwishyure. Kabiri, uko umupira ugenda, njyewe nitegereje bamwe, hari aho natambutse aho kureba abakinnyi nkitegereza abafana, ukabona umufana ni we wavunitse mu mutima. Umukinnyi avunika mu gihaha kubera kwiruka, ariko umufana wavunika mu mutima kubera guhangayika. Umupira iyo bawutera ubona yagiye, bagaruka ukabona yagarutse. Iyo babashije guteramo igitego arasakuza kabira cyane. Ni ukuri kandi nukuri, niba twara n'icyo gikombe umufana nta kantu bari bumuheho, habe n'amazi yo kunywa. Baratsinda ati yewo cyane, abantu nitwiyumve. Ariko mu gihe umukinnyi atari busakuze, ariko umufana arasakuza, ngo ikipe yanjye iratsinze, ariko nta n'icyo ari bukuremo, habe n'amazi yo kunywa. Reka da, kandi niba adatsinda nabwo ararara atariye, ngo ikipe ye yatsinzwe, arijima mu maso. Iyo batsinze hari n'abasesagura amafaranga yabo, nubwo yaba ari umukene mu rugo nayo bakari ibirayi akayahereza abantu, ati nimunywe mwishime, ikipe yanjye yatsinze. Kandi igitangaje, usanga ikipe itanamuzi, abenshi impaganya mwishi. Niyo warwaye ntago ikipe wafanaga imenya ngo ibaririze ngo runaka wacu, reka reka da, naho wapfa ikipe ntiyamenya ko umufana wabo yapfuye. Bene data,
ngaruke kuba Kristo. Turi mu gihe abantu baretse gukorera Imana ahubwo bahinduka abafana mu itorero. Umushumba wanjye runaka, umuvuga butumwa wanjye uriya ndamwemera, weho bakozi hiki nk'umugenzi ujya mu ijuru. Weho umumaro wawe kuri iyi si nuwuhe? Ko winjijwe nawe mu kibuga ngo ugire umumaro nubwo udashoboye kubwiriza byibuze gusura abarwayi kwa muganga byarakunaniye koko wabuze umumaro nawe akabandi bakumenyeraho bene data shuti z'umusaraba none niba umufana adahembwa Yesu yishingiye abantu badakora batagira icyo bamaze imbere y'Imana niba warasiganywe none ko niba gukorera Imana byakunaniye ubutunzi bwa ukabwigwizaho amafaranga yawe akaba yarabashije hari no gufurikira mu mabanke yuzuyeho ntawe wahembura nta mushonje wagurira n'umuceri cyangwa kawunga ntawe wagurira udushyimbo ngo Imana izabikwibukira agiye kuburara ni ukuri ahubwo ukaba ujya mu rusengero gusora uwo kubyina gusa uruwo kubyina uruwo kudiakona gusa uru umuvuga butumwa gutyo gusa uvuga Imana mu kanwa mu bikorwa ntayo uri umushumba gutyo gusa witwa ukicara mu myanya y'ibyubahiro utaniye n'abafana ubwira abandi ngo bakore ibi ukahangayika ngo itorero ryanjye ndashaka ko ryaguka ariko nta mirimo ntayo urumva Imana izakwitura izaguhemba waramaze iki uretse gufana gusa ukiyamira ngo idini ryacu ngo itorero ngo sengera hanaha ngo mba muri korali yacu ngo irakomeye ikomeye hehe imirimo yayo ni iyihe mwigaze mwumva ko ku munsi w'urubanza Imana izashe abantu bazinjizwa mu bugingo nuko babyinnye baririmbye nuko twabwirijwe Imana ikeneye imirimo n'ukuri bene data Imana ikeneye kuba umumaro uvuge Yesu ariko Yesu agendane n'ibikorwa Yesu yarigishije amaze kwigisha asanga atasezerera abantu amaramasa abona ko bashonje umva umwungeri mwiza w'intama umwungeri ubona intama zishonje akabona atazisezerera amaramasa Yesu kwigisha yari yabikoze ababwira iby'ubwami bw'Imana ariko hanyuma mu gutaha abona intama zirashonje abona umukumbura shonje aravuga ati mureke tubagaburire nkuko yamaze kubagabura bukeye abantu baragaruka hari n'abantu bakurikiriye Imana kubwibiki kuko uri umukobwa wabuze umugabo ukirukanga inyuma ya Yesu ngo urebe ko yaguha umugabo Yesu yitegereje abantu bagarutse kumureba mu mitima asangana noneho si ubutumwa bwiza bwabazanye ahubwo bazanywe na ya migati na ya mazu bari kubona n'abandi bari kuvuga ati ndashima nabonye inzu uretse ko ibi bintu nabyo mubyitondemo hari abantu bafite amazu yavuye mu kwiba mu bujura birirwa bashima Imana ngo mu rusengero ari amafaranga ari imitungo y'imfubyi muri makompasiyo mu makaritas hafi aho ngaho hari abashima Imana ngo yabagiriye neza ari amaruswa bagiye barya bakagoreka ukuri bagacimanza bakabera bakanyaga iby'abandi bakaguramo amamodoka ngo Imana yari yarabibabwiye nuko ahuko tukarenge ahuko tukihorere ndi muri uyu mwanya nazanye ubutumwa Uwiteka yampaye kubwira abantu yarambwiye ngo ubu butumwa uzanyumva wese dore nkarabiye imbere y'abatuye isi bose ntibureba idini runaka yambwiye ngo bureba ikitwa ikiremwa muntu ubu butumwa burareba umuntu wese uhume kumwuka mu mazuru ndakarabye imbere y'Imana aho kugira ngo Imana izanye ikimpo ubu butumwa wenda abantu n'ukuri nagwa mu maboko abantu bakarangiza kuka kagahera ariko ntaguye mu Uwiteka atari wundakariye ngo subirwe n'amaboko y'Uwiteka ubu butumwa rero buravuga kubyerekeranye no kubyara onapo Uwiteka nagiye mbutanga mu nsengero igihe cyabyo numva kirarangiye ariko Imana yangarutse irambwira ngo ngere urangurure nurangize ukarabira imbere y'abantu bose wakumvise wese ntacyo azireguza umva uko ubu butumwa buteye bene data shuti z'umusaraba Imana yigeze kunsanga
integeka gusenga amasengesho y'iminsi itatu imbwira ishyamba njya kuyakoreramo imbuza kurya no kunywa namaze gukora ayo masengesho mu kuyasoza ngira ihishurirwa ngira iyerekwa ntago najyaga nerekwa ariko icyo kintu nareretswe nagiye kubona mbona icyobo kinini cyane ureba amaso yawe ntaheri ngiye kubona mbona cyacyo ngiye kubona nanone mbona ijuru kureremba utwana tw'uduhinja twari turi kurira amarira yatwa kugira ngo atembe amanuka agatemba azamuka nko muri metero imwe yamarira gahinduka igicu cyera nuko yamarira nk'umukuzamuka kwayo marira mu kirere mbona ibicu izuba n'ukwezi biritaje bihingukiye bya bicu byayo marira biri guhingukira mu muriro mwishi nuko muri ayo muri cyo gicu cyayo marira habaga harimo gutaka kw'amajwi y'izo mpinja avuga ngo uwiteka uzahereza he no kudahorera amaraso yacu ngiye kubona uruhande rwanjye hagaze umugabo wambaye ibyera shaka kumwitegereza ariko birananira arambwira ngo itegereze neza ayo marira ari kuruhukira ku ntebe y'Imana nabonaga ari kibatsi cy'umuriro udasanzwe nuko mugiye nabyitegerezaga mu kandi kanya njye kubona mbona cyacyobo kizingazinze nk'uko bazinga urupapuro muzingo w'igitabo mbona bikuweho hahindutse kibaya kinini cyane cyakibaya ngiye kubona mbona kirimo abantu benshi utabara umubare umenye umubare wabo bantu nguko tujya tubona mu biterane amakorari abakirisitu uko bicaye abashumba abapastera abavuga butumwa bicaye aho ngaho nuko byari bimereye ndi kubireba ngiye kubona mu kanya gato yambona bamwe ibiganza byabo kugeza mu nkokora byuzuye amaraso aya maraso biti birembe yafatanye abariho yuzuye amaraso nabonye ayo maraso ndetse n'abashumba bamwe mbona bamwe mubitwa abakozi b'Imana cyangwa se abihaye Imana ayo maraso abariho mbona na bamwe abaririmbyi bari kuririmba ayo maraso abariho ibyo biraso bimeze gutyo wagira ngo bisha abantu ngiye kubona mbona abandi biganza byabo n'ibizima nta kibazo kiriho nabyo ngiye kubona mbona birizingazinze bikuweho gutyo nabyo biragenda hashize akanya ngikitegereza mbona imashini iturutse nk'iyo hakurya cyane mbona iturutse ahantu ku musozi wa kure iraziranyegera nguko ngiye kubona mbona ihagaze aho nk'aho imbere yanjye ariko itanyegereye neza nko muri metero 20 ngereranije gutyo ngiye kubona mbona ya mashini iruhande rwayo yari umuvuko igera ikimyumbati mbona nanone ibiganza gucira kugeza mu nkokora biteruye icyagiheri bisutse mu mashini hazamuka igikuta cy'inzu mbona urutoki rwonyine rutari ku kiganza rukanze kuri enterebuteri nuko ngiye kubona mbona ya mashini iri gusya hasohoka agafu keza kanoze nk'ibyitegereza ibyako gafu numva ijwi riturutse mu ijuru ririmo guhorera kumeze nk'amazi y'uruzi ryari ijwi riteye ubwoba rizi iki ngiryumva numvishe nta musatsi mfite numva inzara zamvuyeho numva nanjye ubwanjye meze nk'uwapfuye numva meze nk'aho ntakiri umuntu nk'icyumvira ijwi nashyize hegerageje gushyira ikiganza ku gutwi kugira ngo nakomeza kuryumva ko ryari riteye ubwoba bwinshi cyane ryaje ryitegeye ku gutwi ariko numva ryatoboye ikiganza n'ubundi nkomeje kuryumva nk'uko naryumvaga rimpamagara gatatu ririmo uburakari bw'inkazi rimpamagara ngo yewe Riziki yewe Riziki ko niko nitabaga ngo karame karame mwami yewe Riziki ni karame mwami irambwira ngo ihutane ubu butumwa muri iki gihugu aho kandagira hose ubibabwire n'abatuye isi no kugera kumera y'isi ubambwirira ubu butumwa irambwira ngo umbwirire abantu biyandurishije ikizira cyitwa onapo ubambwire ngo nduwiteka mbanguye inkota yanjye nduwiteka nje kubasya ngo nguko umuntu afata imyumbati agashyira mu mashini
agasya nikonje gusya abantu ijwi rirambwira ngo umbwirire abantu bari gukoresha uburyo bwitwa kubara ngo mbabwire ngo ntimurusha imana kubara ngo yabishatse umugore yajya asaminda imwe yonyine gusa ikavukamo abantu 8 cyarimwe 10 cyarimwe se 12 13 15 irambwira ngo nzabaza abantu ngo icyitwa ikiremwa muntu ngo mbese ubwo buhanga imana yabushobora byashoboka imana ibikoze byashoboka ibigerageje byakunda irambwira ngo nzabwire ngo abazashidikanya ngo cyane cyane mbwira abagore ngo kwimbeba bibabyara ngo nzabaza abagore ngo aribo nimbeba umunini ninde ngo kangaye bahuriye nimbeba kwa muganga zigiye kuringaniza kabiri ako nkarenge irambwira ngo nzabwira abantu bari gukoresha cyo bita agakingirizo prudence prise irambwira ngo nzababaze ngo mbese gakingira icyaha ngo uri kugakoresha wese kari kurusha kumukingurira amarembo agikuzimu imana irambwira ngo nzabwira abari kumena intanga hasi ngo bazasome mwitangiriro igice cya 38 ku murongo w'9 n'umurongo wa 10 ku muhungu wa Yuda Onani wabigerageje Imana ikamukumbanya ikamwica irambwira ngo nzabwire abafite ikibazo cyane napo bazasome muri Yeremiya igice cya 1 ku murongo wa 4 havuga ngo nakumenye utarabaho ngweza ukiri urusoro mu nda ya nyoko irambwira ngo nzabwire ababyeyi ngo nzabwire abantu ngo isona nyoko batarabaho nubwo ari umusaza ngo isona nyoko batarabaho imana yari kuzi yarakurebaga nuko irambwira ngo nta muntu numwe nubwo yavuka ari ikinyendaro uvuka imana itabizi nuko ubwo rero nubwo wayikuramo ngo nuko ari ikinyendaro nawe ntuzabura gupfa kuko wishumo nuko twikomereze aho ngaho imana irambwira ngo abafite ikibazo cyabo na po ngo mbese yanditse muri Bibiliya bazasome muri Yesaya 6:6 ku murongo w'9 hari ijambo rivuga ngo mbese nzatuma batwita ne gutuma babyara ni kuwiteka basa mbese nzatuma babyara maze mbazibinda ni ku imana yawe iri kukubaza